Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame akaba yatangaje ko umuryango wa Juvenal Habyarimana wayoboye u Rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu kugeza muri Mata umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wifatanya n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gushyigikira umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Mu mpera z'ukwezi gushize ibinyamakuru byatangaje ko Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo RDC ashaka kwifatanya n'abanyarwanda barwanya leta y'u Rwanda barimo abo muryango wa Habyarimana mu kuvugurura FDLR. Ikigamijwe mu kuvugurura FDLR ni ukugira ngo izagire ubushobozi bwo gukuraho leta y'u Rwanda. Ni umugambi uhura n'amagambo Perezida Felix Tshisekedi yavuze mu mpera za 2023 ubwo yarahiriraga gutera u Rwanda yifatanyije n'abanyarwanda bashaka impinduka. Aya makuru ahamya ko mu mavugurura ya FDLR umuhungu wa Habyarimana witwa Jean-Luc ari we uzayibera umuyobozi mukuru kandi ko izaba igizwe n'abandi banyamuryango barimo abo mu ihuriro rya RNC Rwanda National Congress ya Bwana Kayumba Nyamwasa byashinzwe na Kayumba Nyamwasa abajenosideri abiyise guverinoma iri mu buhungiro bayobowe na Nahimana Thomas. Kuvugurura FDLR byiyongera ku bufasha isanzwe ihabwa na leta ya RDC kuko imaze igihe kinini cyane ifatanya n'ingabo z'iki gihugu zikayiha intwaro, amafaranga, ibiribwa n'imyitozo ya gisirikare. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye kuri uwo 27 Ugushyingo 2025, Perezida Kagame yatangaje ko leta y'u Rwanda imaze igihe imenye ko umuhungu wa Habyarimana n'abandi bari mu buhungiro i Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakorana na FDLR bakayitera inkunga. Ati mu bihe bya vuba imyaka cyangwa se amezi umwe mu bahungu ba Habyarimana na bamwe mu bahunze baba i Burayi no muri Amerika bari muri gahunda ya FDLR kandi bayishakira abarwanyi, bayiha amafaranga bashyigikiwe na Perezida wa RDC ubwe Felix Tshisekedi. Perezida Kagame yatangaje ko abanyarwanda bagira uruzinduko nyinshi i Kinshasa muri RDC kandi ko leta y'u Rwanda yakurikiranye ibikorwa byabo. Ati bahawe ubushobozi kugira ngo rero babigiremo uruhare hamwe n'ababaye abayobozi muri guverinoma bahunze nko mu mwaka 20 ishize. Nanone kubera gukora na FDLR cyangwa se ibindi bikorwa bituma guverinoma idakomeza ibikorwa nk'uko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda agiye abivuga. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagaragaje ko ibi bifitanye isano n'uburyo bamwe mu bayobozi b'i Burayi abo umuryango wa Habyarimana n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bakingira ikibaba FDLR. Atari ko kumva abantu bavuga ngo FDLR ni abantu bangahe, iyo twinubira FDLR abajenosideri nta nubwo tubikorera mu muhezo. Ati bongererwa imbaraga n'ubufatanye bagira na leta ya Kinshasa cyangwa se bamwe mu bayobozi b'i Burayi bayikerensa byeruye. Muri Kamena 2025 FDLR yarigizwe n'abarwanyi bari hagati y'ibihumbi 7 n'ibihumbi 10 mu rwego rwa gisirikare bayobowe na General Pacifique Ntahunguka uzwi nka General Omega, mu rwego rwa politike bayobowe na Lieutenant General Byiringiro Victor. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe ubutasi ku mari FIC rwatangaje ko kugeza tariki ya 14 Ukwakira 2025 General Omega na Lieutenant General Byiringiro bari babaga muri teritwari ya Walikare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Akaba rero umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame ari ibyo yakomeje kugenda atangaza kuri aba barwanyi ba FDLR ndetse n'umuryango wa Habyarimana witwa Jean-Luc Habyarimana umuhungu wa Habyarimana niwe bivuga ko azayobora uyu mutwe, ariko bivuga ko hateganyijwe ibiganiro bizabera Kinshasa bizabiyobowe na Perezida Felix Tshisekedi ubwe, aho yagiye agaragaza kenshi cyane ko yifuza gushyigikira imitwe yose irwanya ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame nk'uko yagiye abigarukaho mu bihe bitandukanye mu myaka ishize, cyane cyane mu mwaka 2023 niho yagiye agaragaza ubushake cyane bwo gufasha abarwanya leta y'u Rwanda barimo RNC Bwana Kayumba Nyamwasa barimo witwaga Eugene Gasana n'abandi benshi cyane yagiye abasaba ko baza Kinshasa bagafatanya mu gushaka gutemagaza ubutegetsi bw'u Rwanda. Hanyuma mu yandi makuru akomeje kugenda avugwa, reka mabwire ko Perezida Paul Kagame yatangaje ko umuryango mu yandi makuru akomeza kugenda avugwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame akaba rwose ari byinshi cyane yakomeje kugenda agarukaho muri iki kiganiro agiranye n'abanyamakuru uyu munsi. Mu bindi rero yatangaje ko intumwa z'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri mu cyerekezo cyiza cy'amahoro arambye mu karere. Ni ukuvuga ibiganiro tariki 27 Kamena 2025 u Rwanda RDC byagiranye amasezerano y'amahoro bifashijwemo na Amerika, byitezwe ko azakurikirana n'andi bufatanye bw'ibihugu mu iterambere ry'ubukungu. Amerika yifuzaga ko Perezida Paul Kagame na Felix Tshisekedi bahura mu Kwakira 2025 ariko ntibyashobotse, gahunda yimuriwe mu Gushyingo ariko nabwo ntibyakunda, byitezweho ko bazahura mu gihe cya vuba. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye kuri uyu 27 Ugushyingo 2025 Perezida Paul Kagame yavuze ko nyuma y'igihe kinini u Rwanda RDC badafatanya cyangwa se atari abafatabikorwa
n'abandi bafatanyabikorwa babo bigerageza gukemura ibibazo bihari ku mpande zombi ntibikunde. Ubu rero hari icyizere ko byashoboka. Yagize ati icyuko guhurira i Washington DC byashoboka, tukaganira tukemeranya cyangwa se tukagira ibyo dusinya, ni intambwe nziza mu myaka yose yabanje. Ati ntihabayeho ikintu nk'icyo, twabonye abantu basura u Rwanda na Congo bakihutira muri Loni mu kanama gashinzwe umutekano bagatanga amatangazo bagatora imyanzuro. Umukuru w'igihugu akomeje agira ati niyo mpamvu rero mu myaka ya mbere twatakaje igihe kinini cyane nta kintu gifatika tugeraho. Gahunda zombi, imwe ya Washington n'indi ya Doha, ariko navuga ko ya Washington iyi ni intambwe nziza iri mu cyerekezo cyiza. Twaba tugeze mu bihe by'ingenzi biduha ibishoboka, bigaragara n'icyizere cy'uko turi hafi yo kubona amahoro arambye. ni ikintu twakomeza kwizera no guharanira. Perezida Paul Kagame yatangaje ko ubutegetsi bwa Donald Trump bwakoze neza kubera ko izindi gahunda z'amahoro zabanje zitigeze zitanga umusaruro nk'uwo ibiganiro by'amahoro bya Washington biri kugeraho uyu munsi. Bigaragara ko ubuyobozi bwa Trump bwakoze neza. Murabizi ko zimwe muri izi gahunda zitatangaga umusaruro kubera ko duhuriyeho i Washington, kubera ko rero igihugu gikomeye cy'Amerika cyabyinjiyemo. Yego bafite umusanzu ukomeye batanga, ariko iyo abo bireba ako kanya badashaka kubona umusaruro wa nyuma ariwo umutekano n'amahoro, n'abakomeye baba babishakisha inzira yo kunyuramo cyangwa se byarabarenze. Yavuze ko kugira ngo rero ikibazo cy'umutekano gikemuke haba hakenewe rero ubushake bw'abo bireba aribo u Rwanda na RDC n'ibindi bihugu byo mu karere, kuko kubura kwabwo mu biganiro bya Nairobi na Rwanda nibyo byatumye rero bidatanga umusaruro. Hanyuma rero inshuro nyinshi cyane ubwo amakimbirane y'ibihugu byombi yatangiraga, perezida wa RDC n'abo muri guverinoma yabo basabiye u Rwanda ibihano mu mahanga no mu miryango mpuzamahanga barushinja guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Guverinoma ya RDC yavuze ko u Rwanda rwohereje ingabo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo, ariko rusobanura ko ibyo birego bidafite ishingiro kuko icyo rwakoze ari ugukaza ingamba z'ubwirinzi ku mupaka. Guverinoma y'u Rwanda yasobanuye ko idashobora gutuza mu gihe umutwe w'iterabwoba FDLR uri hafi y'umupaka kandi ugifite umugambi wo kurungabanyiriza umutekano, cyane ko wanabigerageje inshuro nyinshi. Perezida Paul Kagame yatangaje ko niyo u Rwanda rwafatirwa ibihano nk'uko guverinoma ya RDC bisaba, ibyo bidashobora gukemura ibibazo byugarije abanyekongo. Ati barota ku manywa bavuga ibintu byinshi, bagiye ahantu hose, ati ibyo bazi ni uguhora basaba n'ibihano. Ati ibihano u Rwanda, ariko se dufatiye ibihano u Rwanda, ibyo byakemura ibibazo byawe bite? Ibyo byakemura ibite? Ugucunga nabi ibirebana n'igihugu cyawe byaha bite? Uburenganzira bw'ubwenegihugu, abantu batabaje imyaka myinshi bikaba ngombwa ko bafata intwaro bakarwana, byakemura bite ikibazo cyawe cyo gukoresha abacanshuro ngo bakurwanirire? Umukuru w'igihugu yagaragaje ko yiteguye gukora ibyo asabwa gukora kandi ko afite icyizere ko amakimbirane y'u Rwanda na RDC ashobora gukemuka mu gihe cya vuba, nk'uko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akomeje kugira abivuga. Hagati aho ngaho nyine uko nabivugaga, hari amasezerano ari kubera i Doha ari guhuza leta ya Congo ndetse na M23, akaba n'andi ari guhuza leta y'u Rwanda na leta ya Congo ari kubera i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byavugwaga ubundi ko mu kwezi kwa 10 Perezida Kagame yagombaga kubona Felix Tshisekedi birangiye badahuye. Binavugwa ko muri uko kwezi kwa 11 mu itariki 21 bagombaga guhura nabwo birangiye badahuye, ariko n'ubundi bikomeje gushimangirwa ko mu gihe cya vuba, yaba muri umwaka cyangwa se no mwaka uza mu kwezi kwa mbere, bashobora guhurira Washington DC bakaganira bagashyira n'umukono ku masezerano, kuvuga Perezida Kagame na Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Reka mbashimire rero, mbifuriza gukomeza kugira